Rero guys, mwihangane, akabi gasekwa nta keza neza neza. Nk'uko musanzwe mubizi rero, ngira ngo murabizi, Shangazi Diane, ngira ngo murabizi, mwari mumukumbuye muri benshi kuri Tuza Official. Mwahoraga mumubaza yagiye he, yagiye he, yagiye hehe. Umva, nanjye rwose naramuburiye irengero, kumubona birangoye cyane. Nagenze mu buryo mudashobora kubyumva. Mva, sinzi ukuntu mushobora kubyumva. Ubu rwose sinzi icyo ushobora kubabwira. Umutima wanjye ndumva ntazi ukuntu umeze. Icyakora cyo ngize amahirwe anyemereye ko dushobora kuba twaganira, ko dushobora kuganira pe, nabyo ni amashimwe akomeye cyane kugira ngo mwese mube mwaramubuze. Niko shangazi, uraho neza? Ndaho, ndabakunda abakunzi ba Tuza Official. Nk'uko mubibona rero, ariko rero nanone ntabwo nkiri shangazi, ahubwo ubu ngubu ndi uncle. Munyihanganire shangazi, ubwo ntishobora no kumva, ubwo nakumira, ubwo nyine nibyo nababwiye ngo akabi gasekwa Ubu ndi uncle, nshobora kukubwira kugira, ariko ibyo ngibyo sinkinabikora, murabibona. Singomba kwizimba mu magambo, ahubwo wowe ufite icyo wadutumirije. Nabatumyeho rero abafana benshi cyane bari bagukumbuye, bari bagukeneye, bahoraga bakumbaza Shangazi Diane, Shangazi Diane, Shangazi Diane, Shangazi Diane. Nkabura icyo nabwira abafana bawe, abantu wigishaga uko ingo zisenyuka zikongera zikisana. Shangazi, ibyo bintu byumve. Unyihangane nubwo mvuga ngo uncle, sinzi ko Uravuga sinabishobora. Uncle kubera ko Ntabwo nawe nabishobora. abigisha. Ntabwo Erega nabishobora. Na kano kanya nabigisha, kuko ubu cya gihe yenda nari umukobwa cyangwa se nari iki, ariko ubu nateye intambwe, nararongoye. Ubu ni umugabo. Yes, nararongoye, ariko se kuseka? Umugabo ufite urugo. Wararongoye? Njye nararongoye. Wararongoye. Nose cya gihe ko wajya guhora ubwira wari umugabo Cya gihe se? warishagamo ufite amabere? Ubu ngubu rero ntabwo bikureba. Ntabwo Ni ukuvuga ngo njyewe uyu ni umugore wanjye, tubana duhuje ibitsina. Uyu ni umugore wawe? Cyane. Umugore we? Bamwita Kabaka. Ubwo icyo gihe yari akirimo kuntereta? Naramuteretaga. Neza neza. Wenda nuko utari ubizi cyangwa nuko ntari kubikubwira, ariko buriya nawe iyo ureba neza, nawe nari no kukurya agaturu. Imana y'isi n'ijuru, Yesu Kristo! Ndabizi, bakunzi ba Tuza Official, mushobora kuvuga ngo Diane gutya na gutya, ariko njye kano kanya ndi gukunda comment zintuka, ndi kumva arizo zinyubaka. Wambwa ngo wabaye ikigoryi, wabaye igiki, wabaye ibintu ndimo, ndi proud yabyo. Nararongoye, uyu ni chéri. Ariko mumbabarire mumbwira, ibintu murabibona? Ese urabibona ute? Ese Urabibona ibintu ate se? bibaho? Ibyo bintu bibaho, abantu babana bahuje ibitsina. Mu by'ukuri uri sérieux cyane? Njyewe ndi Nkubona sérieuse. ku mbuga nkoranyambaga hose, burya mu No, by'ukuri ubu se tuvuge ngo tuvugishe njyewe nta nubwo nari nzi ibyo umpamagariye. Wampamagaye ngo uranshaka, ngo gutya na gutya, mbona Naguhamagara utangiye nimero kuzana ikananira, ba cameraman. Igasimbuka, igasimbuka. Ni umuntu wambwiye ati nyamara wowe ibyo urimo ntabwo ubizi, reba ku mbuga nkoranyambaga Shangazi Diane, burya ibyo mwavuga byemeze gute na gute. Umva, bararakara. Ntabwo Ndareba. barakara, buri muntu akora icyo yumva kimurimo kinamunejeje. Ariko se koko Ese wa ubu kuba mukobwa we. narashakanye na Diane biragutunguye? We, birantunguye cyane wa Bigutunguye mukobwa we. wese. Ese niwe wamushutse? Urabona ibintu wamugeneye, Mushuka urabona ntabwo Icya njye mbere yashutse. Urabona icya mbere ni urukundo. Njyewe ntabwo yashutse, Ujya byari ntabwo ibintu. ntabwo ari we wamushutse. Ni nanjye wamuteretse rwose. Diane njye Uri kumva? yaranteretse. Ni Ariko njyewe namuteretse. Aragutereta? Cyane. Cyane rwose. Mubwira ko mukunda. Kandi None se na tubanye mbere neza. hose burya waratinganaga? Njyewe narabikoraga. Mana y'isi. Wenda nubwo ntabigukoreye, ariko narabikoraga, ariko twabikoraga n'uyu nguyu. Wirwanaga kuriya ubikora? Cyane rwose, nta soni binteye kubivuga, nta n'ikibazo mfite. Icyo wakora cyose. Ndetse ubu ni ubwa mbere bumvise abantu babana bahuje ibitsina. None se ubu koko uburyo wigishaga, uburyo wagiraga gute? Kwigisha si ikibazo. Na kano kanya nakwigisha, nkakwigisha uko uyifata, nkakwigisha uko unyaza, nkakwigisha uko inini imera n'intoya, uko waciye imyeyo, uko uryoha n'uko utaryoha. Ibyo nta kibazo n'umuntu nakwigisha, ariko akanya kanya tuvugana, njye ndi umugabo mu rugo rwanjye. Umva, ibintu byandenze, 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 ndumva ntazi ibyo ari byo. Uyu mukobwa nubwo wabeshye ngo yaramuterese, reka mukobwa we, ufite ibintu wamuhaye, ubu ntiwaba Se waramuroze. Yampaye, yandogeye. Yarakuroze Ahubwo- kuko Ahubwo ntawe Ahubwo dore, ahubwo Muri iki gihe ashobora kuba aje kubana. kutwandagaza Oya, mu byo kubandagaza, kubana uje kubera kutwandagaza dufitanye kabisa. urukundo. Urukundo se gute? Urumva? Nose tuvuge ngo urashaka kudutanya? Wowe waduhamagaye ngo ushaka kudutanya, noneho Wa nimba ari mukobwa ibyo we, ngibyo, turahaguruka twigendere. Waretse undi mwana koko? Turahaguruka twigendere. Agasubira mu byarari. Turahaguruka twigendere. Mwana se. Bébé. Mwah. Mana y'isi n'ijuru! Undi mwana. Uratunguwe se? Ahubwo urongera kumvugira umugabo. Urambona. Ahubwo reka nkubwire, wowe tubwire ikintu cyatumye utuzana aha Njyewe ngaha. ndaje. Ngo washakaga ngo kumenya amatsiko, nubwo mbona wiyambaje abantu n'ababodyguard n'ibiki, gusa uramenya iyo mbimenya. Ntabwo njyewe ubundi sinjya nkunda kujya mu itangazamakuru. Nta impamvu niyambaje bodyguard ni uko nari nzi neza ko uburyo baba bari babimbwiye, bambwiye ati nugenda naba baragukubita barakurangiza. Ntabwo ibyo ngibyo rero nyine ngiye mbikunda. None rero ubwo ngubwo tubabarire rwose. Kubera ko uko ni ukwinjira mu buzima bw'umuntu, ni ukwinjira mu Ntabwo. muntu, kuko ibyo ntabwo biba birareba. None se, Niba mbana n'umugore wanjye niba muteretse unyihishamo imyaka yose ingana kuriya. Nase ubundi wagira ngo Uri nkubwire umutinganyi? Erega umutinganyi ntabwo ari Urahemukiye. igitutsi, ntabwo ari Eh, igitutsi. warahemutse. Nta nubwo nishe umuntu se? Warahemutse. Bakubwiye ko yashatse, Oya. yaraguhemukiye. Yarahemutse. Cyangwa washakaga ko nshaka wowe? Oya. None wagira Ntabwo ngo nashaka. Oya, yagira ngo namuciye inyuma. Ntabwo ari ugufuha. Wihangane, Ntabwo nawe ushatse. nashakaga ko ujya muri ibyo bintu. Ibihe bintu? Ibihe se? None se ibihe mpagarika? Hagarika. Ibihe? Hagarika. Ibintu ni amahano, ni umuco Ayahe nyarwanda. mahano ariko noneho? Uri kwica umuco nyarwanda. Ariko nimba Uri Diane kwica umuco yarankunze, nyarwanda. wumva yarakoze Oya, amakosa. yewe yamahano mubi cyane. None se ubundi wagira ngo Umva. wakora iki? Ndemera ashaka inzu muri izi karitsiye, nzava inahangaha ibyo bintu mwabihagaritse. Cyangwa wasaze? Oya, ntabyo. Ibiki Gusa se? Ndava Muri inahangaha. polisi niyo waba polisi. Eh, na polisi n'umuntu yanayiza. Ngo bigende biteze? Uyu None se mugore wagira ngo agenda, Diane niba n'umugore agenda. wagira ngo Ajye hehe? Diane azapfa adashatse? Yegora. Azapfa adashatse, azashaka abagabo. Abagabo ntabwo ndi Claudia abagabo. Cyangwa mwari mwakuze, mwari mwabuze abagabo. Diane, reka nkubwire. Twari twakuze twabuze Mwari abagabo, mwabuze ntabwo twigeze abagabo. tubura abagabo. None si ikibazo ni iki? Yewe, Dore twumvise ko ikibazo tugomba cy'umugabo, kubana. urumva umugabo mushobora kujya mu cyumba mukiyambura imyenda, urumva? Mu by'ukuri iyo urimo kureba ubwambure bwe, isoni Ntumushyukirwe. zirakwica. Yes. Ariko nkanjye nyine Ubushagarira urambona, bukaza. iyo ngiye ngakuramo, urumva, cyangwa Diane agakuramo, tuba tubona Tuba ari twumva nyine tubishatse, tugashyukwa tukabikora. Mukabikora. Cyane, ariko Tubikora nyine. ntabwo dushobora gushyukirwa Buriya umugabo. mubikora mute mukabyara? Kutavuga se turananyara. Tukanarangiza. Ni sérieux se? Ariko none ibi ni ibikira? Ibi najyaga mbyumva nkumva ngo ibintu bibaho, nkumva ngo bibaho. Ubimenye bibaho Ku mbuga rero. nkoranyambaga Ni twebwe nkabibona. tubikwibwiriye, bibaho. Nkagira ngo Turarabikora. ni Bibaho. Bya bintu. Uzaze tukwereke uko tubikora, ariko ubundi ariko nzaguheraho. Oya, ntabwo nagucumura, oya, nanakurya ariko. Oya, yaribwa n'abandi, we wamuha pasi, urumva? Ariko wa mugani pase. Nta Nanaguha. pasi nkeneye mwa bantu mwe, nta pasi nkeneye, nta pasi nkeneye rwose, kereka ari pasi Y'iki se? Y'iki nyine? y'umugabo njye. Umugabo Urugero kuri iki wowe. gihe, umugabo kuri iki gihe, ahubwo ubwo ngubwo ukeneye pasi ari umuntu ari igitsina gabo, ubwo ngubwo wamwifatira, kubera ko igitsina gabo muri aka kanya nta rukundo bafite, icyo bashaka ni amafaranga. Twebwe rero twabanye ko kubera ko duhuje ibitsina nta n'ikibazo dufitanye. Dushaka no kugabanya Eh, urubyaro. Dushaka cyane. Kuboneza. Twaboneje urubyaro Noneho twebwe. mwaboneje urubyaro. Cyane. Afata Cyane akakurya. rwose. Cyakora Cyane. Nose ubu twabyara? Wa mukobwa we, mana, ibi bintu. Wimbwirira umugore nabi. Eh, Wimbwirira wa chéri mudamu nabi. we, Wimbwirira sinzi, chéri mumbabarire. nabi, ugerageze. Mumbabarire, Twakubashye, turagerageza tuza kuri Tuza Gusa- Official. Sinaherukaga. Abakunzi bari abanjye, mukomeze mu nkunde, n'ubundi turabakunda, nta bintu birenze. Ubu koko urabona si ubu abakunzi bawe ntibabibona? Nta kintu barantwara ikizi, nta muntu sindi bubisange ku isahani ndiraho, ntabwo biri bumbuze kurongora umugore Barabyakira. wanjye. Barabyakira bati. Twaravamo abantu Icya mbere bararwara ni amahoro ihungabana. mu rugo. Ihungabana. Icya mbere ni uko mfite amahoro mu rugo rwanjye na chéri wanjye. Koko wa Mwebwe mukobwa we koko. nta kibazo Urabona dufitanye. koko Si byo se? Ariko Ahubwo banza namwe banza yarakurikiye n'izi nyasha. Umugore wanjye arateretse. Buriya. Ngenda remetse. Umugore wanjye arateretse. Haguruka turebe. Umugore wanjye arateretse, ariko wamubonye? Hindukira. Ko se utariye hano warya hehe? Eh? Wamubonye? Eh, ibiki nicyo wakurikiye? Aha nawe utangiye umva atangiye kugira ute, nawe utangiye gushebeka se, utangiye ubundi ikintu cyo cyankuriye. Ntabyo nshebekamo mwa Ikintu cyo bantu mwe. cyankuruye. Ahubwo njye nibazaga uyu koko ari kubura umugabo. Nakubwiye ngo Mu wivuga ngo iby'abagabo. Twebwe twavuga ko Wumvise? n'abagabo twakwiteza. Twebwe dukomeze ikiganiro cyacu, cyangwa se utubwire duhaguruke, kandi duhaguruke nta nubwo Oya, ntituzongere, ntabyo gushwana, ntituzanongere. Gusa Oya, oya. turashimira ko wenda mubwiye Ushimira ibiki? Ushimira Oya, ibiki? ngenda nabashimira rwose Njyewe ko icyo mwemereye naje ko kukubwira cyo tunaganira mwa bantu kukumaraho mwe. n'impungenge ni icyo ngicyo. Oya, Iki se? oya. Ibyo bintu njye simbigushyigikiyemo. Icyo ushyigikiyeho ni igise? Nakomeje ngiye Ndakubajije, kwihorera. icyo ushyigikiyeho ni iki? Njye nakomeje ngiye kwihorera, buriya nkomeza ngiye nkureba, Reka ye, kwihorera. reka ye. Ibi byanshimishije. Ibiki bitagushimishije? Ibyo bintu byawe Ibiki byo bitagushimishije? Umva, Njye utabarire, ntabwo utabarire. Mumbabarire, mumbabarire. Utware unatuvire mu rugo, wumvise neza? Unatuvire mu rugo. neza. Unatuvire mu rugo buriya, unatuvire mu rugo, niba ari nacyo cyakuzanye. Umva. Chéri, mwihorere. Buriya nicyo cyari cyamuzanye. Mwihorere. Buriya nicyo cyari cyamuzanye. Nyine abantu benshi nyine ingo Ubwo gukora zishobora ntutekereze, utekereze ukabona ko ibyo bintu Isoni. Buriya reka nkubwire. Byihorere. Buriya mugore, sinzi n'umuntu uba warabanteje, niyo mba ashaka ko bitana. Urambonera ra. Ahubwo nukomeza hano kukumenaho inkari. Uracyari aho, uracyari aho, uracyari aho, uracyari aho.